Mu gitondo cya kare nta usiga inyuma nibwo abagore batandukanye bo mu karere ka Rusizi bazundukiye kuri stade y'aka karere kumva imigabo n'imigambi y'abagore bari kwiyamamariza ku mwanya w'abadepite bageze 30% mu nteko ishinga amategeko. Abitabiriye bavuga ko bageje mu masaha ya saa sita babwirwa ko bagaburirwa ndetse bagasubizwa n'amatike bakoresheje. Noneho baratubwira ati igihe cyo gutaha, baratubwira ati mamuretse gutaha turabahereza ibiryo tubahereza n'agatike. None babonye abadepite bagiye abantu bahisayo ko badufata nk'isosi ya mazizi, sintinya kubivuga. Uri kumva? Ubwo rero nkanjye mfite ikibazo navuye mu rugo. Ubu ndagera mu rugo gute? Waje gushyigikira abadamu bagenzi bacu b'abadepite bazatuhagarira mu nzego. Mana twari twatoye abadepite beza tuzitorera kwa twamaze kubanoma twabarebye batugejeje ibyiza bazatugezaho ariko bigeze abatubeshya gatike bakatubeshye turavuga ati gategereze turategereza birangira ntako baduhaye. Utse isaa 10 nje kwamamaza ababyeyi bacu nyuma mu gihe turangije barangije kutwakira imbere haza impapuro zo kwiyandikaho turiyandika nyuma y'ibyo ngibyo batubwira yuko ibintu byose bishoje baratubwira ngo isaa 8 n'igice ngo nitwicare baraje dutuze baduhereze itike n'ibyo kurya twicaye turategereza nk'ababyeyi bashyiramo imiziki turabyina turishima dutegereje ibiryo dutegereje n'itike turabibura hanyuma saa 11 zigeze bagiye batubwira ngo nidutahe tujye mu ngo zacu. Njemva muri bugara imigabo n'imigambi yabo birarangira birangiye vice mayor yafashe mikorofone aratubwira ati igikorwa twari turimo kirarangiye nibabashyirire nk'umuziki nibamara kubashyirira nk'umuziki muba muceza ngiye guhamagara bari ku mafaranga bayihutane ati babazanira ayo mafaranga yanyu ya tike n'ifunguro. Bakomeje gutegereza ifunguro ndetse n'itike mu masaha akira saa 11 nibwo babwiye ko bagomba gutaha bakazabona amafaranga ejo cyakora bavuga ko badataha ahubwo barara muri stade. Twagiye kumva baratubwiye ngo buri wese ngo natahe ngaho kugira ngo tugire uko twakererewe hano ngo mugire no kurara mu mayira ngo nimutahe. Turababwira ngo ko dutaha kure kugera iwacu Nyakabuye ni ugutegesha amafaranga 200,000 nta n'igiceri cya 5 twasigaranye. Turara aha ngaha niho turara ubwo nyine turara duhagaze turara hano baraducumbikira kuko kugera tuve gukomerekera mu nzira twarara hano kandi mu by'ukuri pe batubwiye ngo turabahereza tike n'uwari ufite 500,000 avuga ngo najya no gusaba n'ideni yayarije kuva mu gitondo mutarashyira amazi mu kanwa amazi yagiye wageze kure kuva mu gitondo rero twebwe rero ubwo badepite ntabwo tuzabatora abayobozi badukanje niho bazabatora. Ndarara muri stade kuko ntaho najya none se ndabigenza ntabajura barateye ikindi nari namaze guhamagara umutware ndamuga ntibagiye kumpa agatike mpite ntega ntahe none ntako nabonye ndabigenza ni ikibazo njyewe nagize batubwiye ko baduhereza itike ubwo ngubwo nasigaye amafaranga 300,000 nayo nayariye none ubu ngubu ndashyika iriya kuri simerwa gute n'amaguru. Ese barifuza iki? Cyifuzo mfite rero ni kuri baduha amafaranga yacu bayaduhe twayasinyiye niba tayaduha turara muri stade. Nshaka ko bankura hano cyangwa banyoherereza n'abantu bandarira kuko ejo n'urugo rwanjye ubu barusenye barangije kurusenya ejo sinzabona aho ninjira. Twebwe rero turi kwifuza nk'abantu twasize abana tugasiga abagabo nimudusabire mudukorere ubuvugizi amatiki yabo nibashaka bayareke nibaduhe imodoka zidukure hano cyangwa batuzanire ibyo kurya n'ibyo kwiyorosa turare muri stade. Cyifuzo mfite nibadushakire itiki dutahe ibyo kurya byo batubeshya azabwa nta munyarwanda ubeshya ariko twebwe batubeshya. BTN TV yagerageje guhamagara uhagarariye inteko rusange y'abagore mu karere ka Rusizi niyo nsaba Jeanne d'Arc ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti ku murongo wa telefoni bose ntibitaba. Itegeko nshinga rigena ko mu ntebe 40 ziba mu nteko ishinga amategeko 24 bagomba kwicara mu nteko ishinga amategeko bangana na 30%. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Rusizi. Uko n'ubwa mbere n'ubwa mbere ibi bibaye twebwe twumiwe. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Rwantondere mu murenge wa Gatori baravuga ko banywa amazi mabi ngo bitewe n'uko imvura y'ukwezi kwa kane gushize yabasenye umugezi bari bafite bagakomeza bavuga ko umwanda ukwirakwizwa n'abana hirya no hino ku nkengero y'uyu mugezi ari wo ugira uruhare mu burwayi bw'inzoka bahorana. Uyu mugezi muvomyeho kuva ryari kugeza ryari? Tuvomyeho guhera muri 1980 dusaba
ubuvugizi bwo kudukorera amazi rimwe na rimwe n'umuvukaza ukadusenyera mu masamu ntitubone icyo kurya kubera amazi noneho hajemo umwanda amazi iki buri gihe cyose tuba dusaba ubuvugizi mbega tubonye amazi meza nk'ubu ndwaye umuvudu mvuga yuko waturutse kunywa amazi mabi ku buzima bubi amazi nta kibazo dufite adutera inzoka tukavoma umwanda so n'inzoka usanga zigaraguramo kandi ugasanga natwe bakuru dufite ubuzima bubi rero icyo mwadukorera ni ubuvugizi mukatuvuganira bakatwoheza amazi meza natwe tukagira ubuzima bwiza amazi nyine bayanyu ruhanda intuzi imvura igashoka ikamanurira iyo misarani baba bitumye aya mazi mwavomye igihe kingana iki ni kinini pe amazi se ko twamye tuyavoma n'ubundi ubu mugeze ari ubumeze amazi mabi cyane tuvoma mbega turadahasa atemba hasi nta matiyari nicyo usaba leta ndasaba kudukorera amazi meza tukajya tunywa amazi meza ayunguruye nta n'ibikeri birimo kuko bidutera n'inzoka nyinshi cyane bagakomeza bavuga ko ngo niyo bayatetse amara iminsi ibiri yonyine akazamo ibintu birinduka ngo kubw'umwanda bafite uvanze n'impumuro mbi amazi yo kuyatetse rwose aba yamaze iminsi ibiri aba arimo ibintu birinduka akanuka yego turasaba ubuvugizi baduha amazi meza muyavomye igihe kingana iki yavomye imyaka myinshi igera muri 20 ubwo twavuganaga n'umuyobozi w'umurenge wa Gatori bwana Adrette Hakizamungu tukamugezaho iki kibazo cy'abaturage maze tukanamubaza icyo biteguye gufasha abaturage kuri iki kibazo yavuze ko hari umuti w'iki kibazo kandi ku buryo burambye hari isoko y'amazi yakwirakwizaga amazi aho ngaho ituruka ahantu bita mu bitoma iyo soko yahabwaga imbaraga n'imirasire y'izuba ariko ubu ngubu mu mishinga igiye kwihutishwa akarere katangiye abatekinisiye baraje abasitadizi zarakozwe ayo mazi agiye gushyirwaho amashanyarazi iyo soko bashyiraho pampu yahaye ingufu noneho muri desinasiyo cyangwa se aho ayo mazi agomba kwerekeza agiye naho ngaho Rwantonde iki kibazo cy'abaturage cyo kunywa amazi mabi ngo kikaba kibagiraho ingaruka zirimo kurwara inzoka impiswi zihoraho aho basaba ko bahabwa amazi meza nabo maze bagacuka ibiri n'ubu burwayi buhoraho Gatera Alphonse BTN TV i Kirehe Iburasirazuba bw'u Rwanda n'abaturage muri santi ya Nkomane iherereye mu kagari ka Nkomane umurenge wa Kanama wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'uburaya bukomeje kugaragara muri iyi santi umukombe akaba agukunze yarangiza akaza akavuga ati none nshaka kugira ngo ngungirire noneho wakora iki wowe uri umunyamakuru abayashoreranye ese mujya mwibuka gukoresha ukingirizo cyane ni ngombwa ndago umugabo se wakaburugwa mu mufuka yaba yitwa ni akano kanyana ndagafite ndagafite hano ndoko mwese nakabura ibyo by'ubukingirizo biro kubera ndabona nagafataho ndabyo nzi isa isandere igomba kubamo byose kabamo indaya ikabamo n'ibyo bintu byose ntuzi ko bari umugi abo baturage bavuga ko ngo bitewe n'ubukene bafite buterwa n'uko kubona amafaranga muri iyo santi ngo bigoye usanga ari indaya zihendutse kuko hari n'izemera kujyamana n'abagabo ku buntu nawe ntagicara bafite hari n'uwo musore ntagicara bafite ubwo byokumvikana yuko ana ari ubuntu nyine bitewe n'uko ari ubushomeri gusa nawe ntiwayishyura udafite se ni inoti ya sengisi ndabaga benshi baragarura barakugarurira 500 ariko se uri kujya mu by'igihumbi uraba wagikuye waje mu byo by'igihumbi waba ugikuye gusa ubwo twaganiraga n'aba baturage batubwiye ko ngo n'ubwo abagabo barwana bapfa indaya bityo bigateza umutekano muke dore ko no mu minsi ishize hari umugabo wishe mugenzi we ngo amuziza indaya bari bahuriyeho umwe yapfuye yaraye ijya ari kuzira ikintu yari anakurikiza indaya yari yagambanye n'uwo wundi musore usanga yajya bukiye mu gitondo basanga bamutemaguye bakomeza bavuga ko uretse kuba indaya zo muri santi ziteza urugomo rwa hato na hato ngo zinateze amakimbirane hagati y'abashakanye ngo kuko abagabo bari gutaha amafaranga bayamariye mu buraya ngo bagira mu rugo bakiyenza ku bagore babo kugira ngo batagira icyo bavuga ku bijyanye no gusesagura umutungo w'urugo hari igihe umugabo agomba kuva mu ndaya akaza ari gukubita iki
Umugore. Uri gusanga umunye n'umugore tuzuye mu rugo yakobaza ati sisheri amafaranga wagasize. Ati amafaranga sinone urambaza amafaranga warahinze. Ati nanje ati ko undusha gufata isuka njye n'umugabo. Ari njye umugabo n'umugore ufite itegeko ninde sinje. Ugasanga ukubwiye ukanze umugore nukura mutoteje ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umunge wa Kanama bwana Mugisha Honore ngo adufashe kumenya icyo bateganya gukora kuri iki kibazo aho kugira icyo avuga ahitamo gukupa telefone Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.